aravugwa cyane mu ikipe ya Real Madrid. Amakuru dufite aratubwira ko ikipe ya Real Madrid n'ubundi ngo yaba mwimbere mu ikipe baraganiriye ku izina RODRI, bakavuga bati uyu mukinnyi byaba byiza nyamara tumwongereye muri mediane. So Ruganzu Eme, twinjire muri iyi nkuru y'i Madrid bavuga ku izina RODRI. Hari ibyo kuganiraho biretuye byose kano kanya kubera ko ikihanzwe amaso ni nyuma yo gukora igikombe cye kidasanzwe kuri RODRI Nandez. Tureka tubyuze mbere uko umudiyare wenda igera itanga icyo nakutubona kidasanzwe kuri RODRI muri rusange. Hari amakuru gihanza avuga ko RODRI yifuza byiza ko yajoininga equipe zara mu gihugu cya Espagne y'ubana ikipe ya Madrid nk'ikipe arota kuba yakinira. Amakuru menshi akagenda avuga ko Florentino Perez asa anutumva iyi deal one kubyo yamukostinga ndetse n'ibyo agomba kumutanga ku bijyanye n'ubundi n'imishahara ndetse n'ibindi. Icyo ni kimwe, ariko nyuma yo gukora mu ndiyari idasanzwe bisa nk'ari kunongera kugaruka mu itangazamakuru nanone ndetse ariko aba informa benshi bakaza nyine bafuguzanya. Bamwe baravuga ati Jose Mourinho yasunikaga ko byakunda, ati Perez ati ntago abyifuza, ati ariko byanye na kontra muri Man City bisa nkaho abantu bakomeza kubiganira kano kanya. Gusa ikinyenzi kirimo nuko RODRI we n'umukinnyi w'European wenda kuba yajoining ikipe ya Madrid kano kanya kubijyanye n'icyo n'ibyagiye bisohoka mu minsi yashize ndetse n'ibihari kano kanya. Akaba gifite icyo navuga ngo ni kontra iri ku meza yahawe na Man City, agomba kuganira nayo bijyanye no kuba yakongera amasezerano byuze nyuma ya Mondial. Ariko igihanzwe amaso cy'urutini ni ukunya ngo byibuze ese Florentino Perez abahinduye imitekerereze kubera kano kanya ku cyo twari dufite muri version tuteze zitandukanye nuko Florentino Perez ndetse n'abashinzwe transfer muri Madrid basa nkaho babaniye imiryango kuri Jose Mourinho yatanga go ahead ngo uyu mukinnyi yinjire. Bikaza bivugwa byabyo twabonye bivuga ko Jose Mourinho afite ijambo rya nyuma kujyanye n'ibyo bigomba gukora kuri transfer, ariko kano kanya ubuyobozi basa nk'ariko bugifunze inguni ko RODRI yakwinjira mu equipe ya Los Blancos. So wenda akantu sorejeho yego buriya ikibazo cya Real kuri RODRI yego Perez mukuri guhari ntago arumva neza ukuza kwa RODRI kandi uko utaza kwe gushingiye kuva ngo namutanga ibingana iki kuko afite amasezerano asigaje amasezerano y'umwaka n'umwaka umwe. Yego umukinnyi ku giti cye warashaka kujoininga equipe ya Real Madrid uko nukuri, ariko ari indi nkuru uyu munsi yaje ivuga ngo nyuma ya performance bakoze mu gikombe cy'isi yego barashaka kongera kwicara bakareba koko nta cyakorwa kuko bafite difference cyangwa se update irimo nivuga ngo ibyo RODRI yakoze mu gikombe cy'isi kuko impamvu Perez yabigenzaga gake yarebaga agasanga sezo yagize mu gihugu cy'Ubwongereza imyitwarire yagize ku mundi niyo baza kumucunguzi nyine tumukeneye nk'umucunguzi. Ibyo RODRI yaduha ntabwo twabisanga mu bakinnyi bacu, ubwo bitabiza bigatebiye kuri ryajambo rya Pepe yavuze ngo muzamubona mu gikombe cy'isi RODRI wa nyawe kandi kuko twabonye ntago Madrid yamwanga pe. Okay, so subwa mbere Real Madrid yagura umukinnyi mwiza cyangwa umukinnyi wigaragaje mu gikombe cy'isi. Muri 2002 barabikoze bazana Ronaldo Nazario yari amaze gutwarana igikombe cy'isi na Brazil, amaze kuba top scorer n'ibitego 8. Real Madrid itimusinyisha muri iyo sama. Muri 2014 abenshi bibuka James Rodriguez yari amaze kwitwara neza mu ikipe y'igihugu ya Colombia. Icyo gihe Real Madrid itimusinyisha that summer. Uyu mwaka baravuga bati RODRI abaye umukinnyi mwiza w'irushanwa. RODRI yatwaye igikombe cy'Uburayi ari kumwe na Espagne ari muri Man City. Icyo gihe ahita anatwara Ballon d'Or. None aka kanya atwaye igikombe cy'isi ari kumwe na Espagne ari nawe kapiteni wayo, agize icyo bita stellar performances. Umunyamakuru witwa Mateo Moleto rero ngo muri Real Madrid bashobora kuba bicaye baravuga bati atariko ibintu turimo nibiki uwazana uyu mukinnyi. Alan, twibaze ku masezerano y'umwaka umwe RODRI asigaje muri Man City, byashoboka ko Florentino Perez ashobora guhindura imitekerereze nk'uko na Ruganzu yarabikomojeho akaba yazana iki gikoko nka RODRI kikaza kubera umwami iwabo mu bwami bwa Espagne. Mbere na mbere bimwe mu byo tugomba kuba duhita turebaho Cedro ita wibaze se Real Madrid ikeneye RODRI Cascante, nicyo kibazo cya mbere wibaza mu bijyanye nabo bafite aka kanya, mu bijyanye nabo bashobora guhengeka abo wakinisha kuri umwanya wa nimero 6. Are you satisfied? Muhagijwe n'ibisubizo mufite? Twese anganekeza ko tubona ko Real Madrid ibonye RODRI Cascante yaba
ibonye ikintu kiza guhita gifasha byinshi muri mediane yabo, icyo kijye ku ruhande. Ese uwo bita Rodri Cascante ku ruhande rwe arumva ko seri kreye muri equipe ya Manchester City yamaze kurangira nyuma y'igenda rya Bernardo Silva, KDB, John Stones nabo bakinnyi ba Kawoka n'abandi bose? Bisa nkaho na buri mukinnyi w'umukadre usigaye muri equipe ya City twakwita ngo wanyuma na nyuma ari gutekereza kuba yavamo ibintu akabisiga Enzo Maresca akubaka ikiragano gishya. Ku mwaka umwe asigaje Manchester City tubyibuke Cedro, yego, igikunda kugira uburyo iganiza abakinnyi bageze mu mpera z'amasezerano, ariko kuki iyi kampanye ya Rodri irimo iragora? Bivuze ko Rodri hari icyo ashaka, kandi Rodri kuva hari icyo ashaka nuko hari uwo baganiriye akavuga ko hari ibishobotse hari icyashoboka. Icyo ni kimwe. Either uremera guhari ibijyanye na signing on fee amafaranga tuyeze City, icyo ni kimwe. Ese uremera gutanga transfer request muri City ntacyo uzatubaza mu mafaranga, icyo ni ikindi. Ese tugutegereze nka free agent, ese tuzakugure wahendutse mu kwezi kwa mbere? Utwo n'utubazo twose tuzi yuko Real Madrid ijya yibaza ijye kugura abakinnyi nk'aba ngaba. Ibijyanye n'imishahara uzatworohereza. Mu by'ukuri mwambona ino saga ya Rodri Cascante nizigera irangira kugeza umunsi tuzabona yongera amasezerano muri equipe ya Manchester City. Kubera iki? Real Madrid ifite Olen Tchouameni afite imyaka ingahe? Icyo tukibazeho. Ikindi kintu cya kabiri, ese Tchouameni iyo myaka afite yamaze kuba undisputed starter, wa muntu udakorwa muri 11? Icyo gisubizo nagweza no. Aka kanya babonye niba hitamo ku isoko, niyo mpamvu twumva bavitinya, niyo mpamvu ba Rodri bakomeza bagaruka mu bitangazamakuru. Nkamona kuri Real Madrid ndetse na Rodri Cascante ni dossier iremereye bijyanye naho umukinnyi ari muri City itapfa kuri umukinnyi gikeneye. Icyo ni kimwe. Indi ni position Real Madrid irimo yo ko hari izindi dirimo ira prioritiza, yaba ari Enzo Fernandez ukiri muto mu myaka, yaba ari Michael Olise ukiri muto mu myaka ariko wanafasha mu busatirizi. Nkambona ngiye ku giti cyanjye aho niho ruzingi. Ariko ni makuru muri Espagne akabwira yuko urebye muri za Marca na Zeri Shiringwito babwira ko Jose Mourinho ubwe ku giti cye ya advocatinga yuko bita Rodri Cascante yaza i Madrid. Ese nkuko yabigenje kuri Denzel Dumfries, uko yabigenje kuri Marc Cucurella, uyu mugabo Jose Mourinho yakwe-influence Florentino Perez akihutisha transfer yo bita Rodri Cascante. Ariko bitari ibyo, ndabona no mugabo Rodri we ku giti cye mu bitekerezo n'umuntu amaze kuva i Manchester. Abo kantu uvuze yego, Jose ajya kuza kuko ajya kuza yaje ari umuntu Perez yizereye ko uwo uje nkakwemera icyo ushaka, ndabizi ko wowe wampa ibikombe. Yego, kandi imyaka 2 maze ntatwara ibikombe irahagije pe, ndashaka igikombe. Yego, mu gushaka igikombe rero niho Perez yabwiriye Mourinho ati rwose n'ikimenyi kugira ngo mwumve ko ni muri position itwara igikombe, icyo ushaka cyose nzagikora. Aka kanya niyo mpamvu ibyo Jose Mourinho yifuza byose biri gukorwa, ibyo byanagwa n'icyizere. So abantu mubyumve neza, uyu Rodrigo Hernandez Cascante asigaranye amasezerano y'umwaka umwe kandi ni umumadridista. Kubera iki? Yavukiye mu mujyi wa Madrid tariki 22 z'ukwezi kwa gatandatu muri 1996. Aravuga ati rero amahirwe ntabonye yo gukinira Real Madrid mu batoya ngo nyikuriremo, nibura ku myaka yanjye 30 najya kuyisaziramo Real Madrid. Ari cyo kumanza kwibaza ubundi City izakorohereza. Ese guce 40 wayata ku myaka 30? Icyo ni icyambere. Ariko bashobora kumureka agasoza amasezerano nkuko byagenze ubushize ku 3-1 yego. Hari ibintu apa ariko ari umukinnyi mwiza muri campaign wamubonye y'ukwezi. Yego, ariko ntekereza ko muri short term project ya Jose Mourinho yamukoresha, ariko muri projet ya Madrid ntabwo yabara amahitamo meza. Yego, ngo ku muntu cyane ibikombe byaseze imwe ebyiri, Jose Mourinho bari gutagateganya kuvuga ngo byuze ngo ibyanye nigendere uzasigare mu Rwanda nawe arahanga ariko arimo arabagora. Ariko kano kanye niba ari umuntu ukoze campaign na mondial nyine kayimusubira ku gasongero, ariko umuntu aribaza ngo isundi Rodri kano kambize aracyari kwiherebe ko yaraninga match 38. Ese niba ataziraninga ukaba wonye musata byibuze ubundi muri campaign ya Champions League handi bikomeye akaba ari bwadahari bizagenda bite? Mu cyitwa umushinga uramye yaba ataramahitamo meza kuri Perez, ariko mu cyitwa umushinga w'imyaka 2 kuri Jose Mourinho yabakoze cyo bita ngo ni deal yo gusubiza Madrid ku gasongero mu myaka 2 bakazarwana n'ibindi by'imyaka 5 iri imbere nyine barwana na Mauro Tchouameni. So gora makuru ava muri Espagne avuga ko uyu mu Madridista Rodri ngo umuntu usa nari kubloka ino transfer ngo ni Florentino Perez usa natari yabyumva, ngo ariko Jose Mourinho we arabishyigikiye ko Rodri yaza muri Real Madrid mu gihe asigaranye amasezerano y'umwaka umwe muri Man City. Se bizarangira bite? Reka dutegereze turebe.